hari umuzigo nshaka kunjyanira ahantu. Umuzigo? Yes. Kandi uwo muzigo ugombe ugeze aho ugomba kujya. Umuzigo? Yes. Genda guha ibijumba amasaka. Uretse ariko ntukabanze kuvugiramo umuntu gwakazi. Cyo banza wumva icyo umuntu akubwira. Tega amatwi rero. Uri kubyumva ariko wafunguye amatwi? Niho ndabyumva. Cyakuva mw'iki cyaro cyakujya umugite. Sibyo? Washatse ubwini gitiranga. Imana ukagira n'umugabo n'ikintu ubundi producer wa Danje muri Kigali none ngo iki ubwo wowe panga fresh map ubundi uzunyinjira usange kejere ubundi. Oya nukuri kumana ngiye nshaka kujyamo kubera ko reka mumbwire sibyo? Wangambukira rwose nahahaza. Neza habo amagarama 1000 bitarenze iminsi ingahe? 2 aho muzayakura simpazi. Henda kugishije guhiga. Papa wanjye. Papa asaba heko kuva nagera hano ntaramubona na rimwe. Abana kana wanyigishije ibintu byose ariko naramubuze. Waramubuze? N'undi mugore musaza wanjye yapfutaga nabi. Yamanira no mu ishyamba. Bakujya papa wazaze. Kana tunaze kubera mushiki wawe. Nabyibare cyagwe ntabwo geze. Ako mwaba ntabyo ntabyo nzi tumaze imyaka 8 mfite umugore. Aba bebe. Umeze fresh. Warari gukora iki? Aya ntabyo komesa abana byehore. Zangane bwa centre mubwire uko nagufumbuye bebe. Yebuka niba nakamoto gafate ntayi umva meze nabi. Oyi notirira hagije niyo nyinshi ntabwo. Ariko ubundi ko mbona uri agacucu ni nayo mpamvu umugabo wapange akira uno muti. Uzagenda uwushyire ku musego wawe aho muryamana ku buriri. Uyu nawe ujyane ujye uwusiga mu mavuta. Twatuvuta abakobwa numva bisiga tumwe duhumura. Ntawe ari kumwajya kureba. Tuzatuma mba mwiza cyane. None ibi ngibi rero uzajya bishyira mu biryo. Mu buryo mugiye kurya mbere yuko mujya kurya ubishyiremo. Twese tubisangire.